Bon, nawe ubundi rwose njyewe aha ku mafaranga, ngiye ku mafaranga ntabigukorera pe. Uyu nawe ngomba kumushyira kuri lisite yabo ngomba kujya ndya amafaranga. Ha, kuko buriya okay, ariko se nzabipanga ntera? Ni karibu nyine, injira. Barase ni bande batugendereye ra? Ah, ndabona ari abantu bashya. Nibaze basore, nibaze basore. Nawe aya Ni ubwa mbere mbonye. Nyine ntabwo ari Yitwa ubwa Aurore. Aurore. None se ubundi muragenzwa n'icyanga? Bwenge, nibwo bwa mbere mbonye. Nyine ntabwo ari ubwa mbere, ariko nyine niba mwari mutanabizi, kugira ngo ubone mukuru wanjye bisaba ko ubanza ukampakana. Birasaba iki? N'amafaranga. Amafaranga. Si uyu mwana bamuremanye amafaranga koko? Ye, utumuke none umuvanga. Ego, uwo mwana ko wagira ngo wamize ivubi, dutumuke. Kumusa nimba nta mafaranga muzanye yo kumpa, babure. Umwana Hano. Wagira ni imbeba, njye ubu narumiwe. Ngo niki? Nta by'amafaranga. Njye mbakubitira iwacu noneho njye mubibona. Bwenge. Eh, karame. Burya yari ariyo kikaba kirimo kudutesha umwana. Iyo si biki? Shashaka. Kw'amasoko ngo. Twegerane. Wigendere. Yego sha, hari igihe ari njye muzasanga ubundi mbiyereke. Kwanza nanjye kajye kwiperezanta bamenye icyo ndi cyo muri uru rugo. Bwenge yari umusore ariko uzi ubwenge. Bwenge yari umwana ariko uzi ubwenge. Sha rero Mutoni, buriya mva nari narakubuze, mva narakubuze, naragushatse narakubuze. Sha, ndabonetse ariko. Naragushatse nkubwira agakuru ka Rine, urakazi Ese se? Nyibutse. Ari n'amakuru ye. Sha, amakuru ye ni meza nyine, asigaye yijya nta Yirata. makuru ufite, arirata sha, buno wamumenya. Ubu yamaze kugafata nyine. Yingo sha, arirata bya original, ego ko yabaye umutikoraho. Ese ubundi abahe? Sha nyine ndumva ngo abiye ruguru iwabo nyine. Ntabwo yari yashaka? Oya, ntabwo yari yashaka pe. Sha, nawe ariyeho pe, ashatse yanagenda. Ariko buriya hari biri mu nzira. Rero Mutoni, hari akantu nashakaga kukubwira. Shambwira rero kagira. Nyine ubu nsigaye mfite umusheri, nta makuru ufite? Umusheri? Yingo sha, mfite umusheri utikoraho. Tuzinyweye Ego ryari rero? Ego ko biri mu nzira nyine, muzaba mubimenya mu minsi izaza iri imbere. Ese mu ntakurogoye cyangwa nkubaze menshi kandi bifate nabi? Yingo pe, Ni nta uwahehe? kibazo. Sha, umusheri wanjye nyine ni ibanga, muzabimenya. Mbuno ntabwo twabishyira public ngo tubishyire hanze cyane, ariko mu minsi iri imbere muzabimenya. Ese muho ko nzi ko tukiga nta kintu wajya kumpisha, amabanga yanjye nayo yose ko yazi, uriya kumumbwira hari ikibazo kirimo? Oya, nta kibazo kirimo nyine, uzi ko nta kintu nyine njya guhisha, uri inshuti yanjye. Si ubizi se ko uri inshuti yanjye? Iyo nshaka kubiguhisha ntabwo mba mbikubwiye ko mfite umusheri. Ni surprise nyine nzagukorera. Si ubizi se ukuntu kera hose twigana nagutunguraga? Mbese nanone ubwo ushaka kunkingura? Ngo sha, nzagutungura kandi mubona uzishima nyine. Umva, ntabwo yikoraho kabisa. Ibyo nabimenyereye kuri wewe. Yego, nawe nyine ibaza umuntu napfiriye nyine, ni umuti ukora. Umva, ni mwiza, yambara neza, afite umutima mwiza ku buryo utabyumva nyine. Nizere ko utisondeka. Sha, ntabwo nisondeka, ko ngewe ntakwisondeka. Urabizi kandi nari nakubwiye uzashishoze. Kabisa, numubona uzahita wemera. Ni ukuri mushuti wanjye, naho ubundi wari uzamuntwara pe. Oya sha, Ariko uzi ntabwo ko utabikora. nabigutwara, ibyo ntabwo nabikora. Sawa nyine, uzamubona mu minsi iri imbere. Sha nyine, ubwo ndategereje tu. Ngo sha, tegereza nyine wihanganye, umva ni surprise nyine tu. Nizere ntimubitinze mu nzira z'akaruhuko. Umva, ntabwo turi bubitinze, si iminsi si ubona ko ugenda idusiga. Bwenge yari umwana ariko uzi ubwenge. Mwana, epfa rero nkubwire mwana, we mpa amakuru neza, umbwire umuntu umushaka. Oya man, njyewe uriya mukobwa muhuza, sibyo? Njye ndamushaka kandi Bwenge uzi ko dupanga deal nyinshi, sibyo? Deal nyinshi. Amasambusa nariye kugurira ku man, man, ujya uba sérieux ariko. Nta kantu Ujya uba kawe sérieux. mperuka, mwana. Oya man, ese sambusa wariye ejo bundi? Umva ko ibyo sibyo, tubireke. Wowe mbabarira, sibyo? Umwe Muhoza. Muhoza, umva mwana, ibyo nkubwire nyine, hano njyewe ubundi hano ninjye utanga ibintu nyine bya hano, urumva? Ariko nta muntu ndahera ikintu ku busa. Shwi! Nawe nubwo nyine uri inshuti yanjye, ntabwo nakiguhera ku buntu, nawe urabyumva nyine. Shaka akantu nyine, gira uko wibwira. Okay, icyo si ikibazo. Wowe mumpe, ibindi tuzayipanga nyuma kuko nta mafaranga ndiho. Ariko ubundi Ariko wiho capati, si ukunda capati man, n'isambusa? Si nyine kuzi ibyo nkunda ku buryo baje imboko None se urumva mba nabizirikana man, wowe mu mwana. Uyu ni ukumenya icyo nkunda kumva. Noneho ngiye mubwira. Eh. Wowe ubundi manzi ubwire neza, umpa amakuru ya nyayo. Ubundi ni wowe umushaka cyane uwagutumye? Man, ni njyewe. Uriya mukobwa ni umuntu mukuru, mwese muvugana iki? Ese njyewe ntari mukuru mwana? Nyine witereye. Aya man, iby'ubukuru tubireke. Ubwo ubundi we man, ubundi jewe reka mwanze mubwire, suri inshuti yanjye, sohoranga nyine tu nyine ifate nk'inshuti yanjye, urumva? Njye nkubwire ibibazo unsubize kandi unsubire. Ariko man, Bwenge, jya ugabanya ubwana, sibyo? Bwenge, jya umenya ko wakuze, sibyo? Yeah, no, None jya umenya ko wakuze ukuntu biba bimeze. Wowe unkorera deal, sibyo? Ibintu ukunda byose cyane usanga. So ubundi ngaho noneho ubanza umbwire mba umushaka ryari, umushaka iminota ingahe, noneho uzampa angahe? Aha si wumva ra? Ubundi wowe Bwenge, ubundi wenda kwemera. Ubundi njye ndi n'inshuti yawe nubwo uba waje gutyo nyine Sibye? Mbigira tu nawe ubundi uri umuntu uri gukura, uzanakura. Sasa umva ukuntu mbishaka, deal nshaka kunkorera, kandi izi deal ntuzikirimo blague. Njye iyo niyemeje gukora ikintu ngenda gikora. Nshaka ko azajya aza Uko aje hano. utumenyesha. Uko waje hano nkahita nsimbuka nkakureba? Ntabwo ambwira ahita aza, yari kumwe n'undi muntu ukabimbwira, sibyo? Nyine wowe ukajya umpa map zose. Ariko noneho kugira ngo noneho ngo nzajye nkunekera. Hanyuma ibindi byose ushaka. Bamaniye ko bahembwa menshi. Wowe manzi ukora ku kazi man, sibyo? Hasigaye ikindi noneho ugiye ugomba kwemera cyangwa ukanga. Kisi. Kuganira n'uriya mukobwa umunota 100. Nimba uri kumva urimo neza, njyewe umbwire ntangire akazi, ntangire akazi. Okay, weho nari 100. Jya mu kazi, ibyo tuzabivugana wakazi wagatangiye. Uko nyine- Bwenge, jya ushyiramo n'ubuntu bukuru, ariko. Ushobora no kuzanyongeza amafaranga nyine. Ariko akazi, bitewe n'ukuntu akazi kameze neza, amakuru pya, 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 pya. Ahasigaye nawe. Uriya mukobwa. Nawe wenda ka wenda tunibagiye n'ibindi se. Ntacyo, noneho ubundi wowe. Nimugana nujya kuri match ze kunyura. Nimugoroba. Ubuse. Ubuse sha Mihigo araba yaje se? Naba ataje se ubu hano nasigaye? Oya man, araba yaje man, ujye unaturuka ushyiremo n'akantu k'ubuntu bukuru. Ako nyine ubwo wanamperekeza nijoro. Nawe uze muri match baje aturakubita ukuntu Bayern yakubise Barca tu. None se ko dutaha bwije se? Akubwenge, jya ugabanya ubwa mwana, ariko Ubwenge Dutaha wabaye. nijoro se, dutaha nijoro. Arangije. Ibyo tubireke, gusa menya gahunda turi gupanga. We nyine ntacyo, byaba abakobwa byo umva mbizi gutya biri ku mutima, ntari bimwana. Ubwenge yari umusore ariko uzi ubwenge. Se mukuru wanjye nawe ubwenge anyigishe ngo kudownloadinga aranga mba ntari kwirebera utuntu, ko nzi ko nawe afite ibifaranga byinshi. Sinindi uri gukomanga, injira. Uragarutse. Cyane. Hafunge neza se nyine hadafunguka. Hanyuma mugenzi wawe umusize he? Oh, undi se? Eh. Umwana winje kuganira bisanzwe. Ya mahano urayagaruye? Meze gute se aho? Ntari bito, ngo nyine hagarara hano tuganire. Amakuru? Ndikubona noneho witonze uyu munsi, nanjye kankorohera. Njya nditonda. Amakuru ni meza. Wenda yinje kubasura, ariko nyine ngiye kureba na mukuru wawe nyine. Mukuru wanjye. Nta kibazo, mukuru wanjye se. Mukuru wanjye. Mbo. Rero buriya ni njye muntu ugomba kwinjiza abantu baza kureba mukuru wanjye. Ikibazo ni wowe winjiza abantu hano? Ubu ngubu ndamutse mbishatse. Uzi ko usibye no kwinjira aha ngaha nahita ntumuhatura. Ahubwo twibere inshuti. Hi. Ariko numva ntuzabibwire wa mukobwa. Aho ni mwazanye? Wa wundi worore utazabimubwira. Ariko nyine- Uzambikire ibanga. Twibere inshuti. Unyereke na mukuru wawe, umbikire ibanga. Ariko nyine njyewe umunwa wanjye urawuzi. Umunwa Si wanjye. ubwo ngubwo wowe nsinkubwiye ngo uzawugabanye? Nyine umunwa wanjye urawuzi, utawugabanije wawe byashoboka waba wamugezeho da. Kuwugabanya. Ubwo noneho ni ukuvuga ngo uzajya uza kumureba simubwire. Uceceke utazamena ibanga. Njyewe ubundi business zibaye ebyiri: hari izo kukubikira ibanga, hari n'izo kukwereka mukuru wanjye. Witeguye kwishyura angahe? Ubwenge we.